Clockwise cyangwa anti clockwise. Kose. Muvunyi rero ameze nk'isaha. Nabonye hari umuntu umwe w'umureyo kuko arabacanga utari Jean Paul Nkuru nziza, umwita ngo ni Ayatora, wa muyobozi wo muri Irani, umuyobozi w'ikirenga wa Irani. Buriya kuva muri za 70 ntavaho, aba ari aho. Ahubwo we avuga ati hajyaho uyu, bigashyigikirwa, bikanyura mu matora, ariko asa nk'aho ari amatora bari bazi ngo ninde uri buze, akaba ari nk'umuyobozi w'ikirenga ufite n'ingufu. Ibyo None nguko. se mukude ubu Oya, tuhava tujya nko zindi. Ibintu biza Rayon ibyayo tuyivaho. buriya Ariko se Rayon nijya mu kibuga cya competition, nibwo abantu bazaba bafite umwanya wo kuba donc icyo babivugaho kiri final, produit fini. Kuko ubu ngubu rega amakipe mu Rwanda menshi nk'iza Rayon, impamvu ziri kwivuruguta gutyo nuko shampiyona yatinze gutangira. Buriya shampiyona iba Ariko se yaratangiye wa mugari baratangiye nko muri uku kwezi Iyo kwa yaratangiye mu munani kwezi koko kwa rero. munani. Ubu biba bimeze bite ko uri Abegura bakaba baragiye Muvunyi aba yaragiye, ibyo uvuga ngo urabona ngo mumvugire ko ngiye ngo ngiye no kwigendera. Urumva Hari ngo igihe umupositinge yabwira bano abanyamakuru bantu b'abakire hari ingeso bagira itari Positinge ko nziza. nshobora Urumva ko ntawamenya ko Mushobora guhurira mu masaha nk'ahantu. vuba nshobora kwegura. Mushobora guhurira nk'ahantu, kwa kundi abagiye kugenda kwa ese perezida, noneho se ikipe urabona gute, ngo ati ngo njye amaze no kubihaga, ngo ushobora no kwigendera. Iyi bari inkuru ikomeye, agahita yigurukira. Ejo rero ababikoze kugira ngo wowe uhite uza nko kuri radiyo uvuge ngo ebana ngo Muvunyi Yanyanya. ntazagaruka, kandi ejo ukabona niwe uri kuvuga ngo nyamara ngo dukeneye umukinnyi. Rayon rero ni uko competition itaratangira, ahubwo ndi kwibaza imyitozo iri gukorwa ko bitakimenyekana. Iri gukorwa, abafana nimba bararakaye se, niba erega n'ibi bintu Ubu biragenda ntegereje bikajya mu kubona bafana. Rayon ivuga ngo imyitozo ni bibiri. Uzi ko n'abafana bo Ko ngubu bafashe uruhande, ubu n'abafana bafashe imana. Ko narutse kubona ko imyitozo ari bibiri, ariko byagenze bite? Ubu hari uwajyayo? Bose bari abakinnyi babonye nabo. Ubundi rero negira Barongera inama bajya kubishyurira. Rero negira inama muri iyi mikino hano Rayon Sport, mureke ibintu byo gukina match ngo muri Rayon Week, mubyihorere bya match, mugende mukore ibirori, mubyine, abayobozi bajye stage babwire abafana gahunda ikipe ifite, Kenny Sol baririmbe, mwitarire mudakinye. Baranga ikipe bayishyira ku karubanda, iba nk'umuyaga wahushye inkoko bakabona amabuno yayo. None uyu munsi ngo bashaka gusubira ku isoko. Ku isoko urazana nde? Ninde umukinnyi muzima uri ku isoko ubu ngubu? Ku Ni isoko byagora. Rero nikoresha abakinnyi bahari. Afahami yabura, nkunda amakipe muri TZ na za Burayi. Iyo umutoza ubona bidakunda, uramwirukana akagenda izo saha. Nemeye KNC yabwiye Kasa, aramubwira ati rero ibintu uri gukina bya Muri muhogo njyewe pre-season ntabwo wala byazangeza muri shampiyona. Muri pre-season. Tubarane. Arayigendera. Inyanyagirire. Uyu munsi Afahami yamundi ni igiki yarozereye Afahami? Ngewe ndi perezida, ndi Tadeyo, navuma nkafata n'amafaranga y'amakaro. Ariko si umutoza utumva, udashaka guhindura système kandi ikipe neza Ariko umuka Afahami yamureka abanza ajye muri None se reka mbabwire Ariko si undi reka twongere tubabare, twibukiranye, tubare abakinnyi ba Rayon Sport bashobora gukina 7 na 11. Dutangire, Tito, unyibutse urebe ukuntu bangana, abakinnyi bose bazamara saison badakina. Akira bike n'urupapuro aho ngaho. Mpereza Akira tubabare. rwose, None tubageho, abareye mumbwire. Ariko munanyemere na Lotfi nawe tumugarukeho. Ahubwo rero abo bakinnyi niba batazakoreshwa, tubitirize AS Kigali na Kiyovu. Si wa kandi harimo ngo abakinnyi bagomba kurekura, ntibarabarekura ngo bajye no gushaka turabivuga. n'amakipe reji. Turabivuga hano abantu bakavuga. Muri Rayon ngo harimo n'abakinnyi bagomba N'abaheze. kuzarekura, Harimo uwitwa bazasezerera. Abdulaziz Rivarido. Rivarido si umwe, harimo uyu unyanyagira. Ubwo ni impande zose. Basane, ubwo ni 7 na 11 nyine tugiye kubara abashobora nyine abawinga gatatu. Attention, uyu Bagayogo agiye gukoreshwa nka Aca winga. ku ruhande agakina no ku 10. Adama zima tatu. Cyane. Ubwo turi kuvuga abakinnyi batazakoreshwa niba ire izakina gatatu gatanu kabiri kane. Undi mu winga ninde? Na Jesus rega akina wing nubwo Ehe, bamuteretse Cindy Paul. hariya, Cindy Paul. Cindy Paul yaje ari umuwinga, attention, ndamushyiramo. Nawe arajyamo atite Nawe kuko agomba kujya. ararega arahengetse Turashyiramo kubera iriya umukinnyi ushobora system. turavuze ngo ushobora gukina wing. Cyane, Tito, None uzi iriya se, system ari imukinisha hariya akina wing. Kitoga cyane. Cyane. Ni bahe batanu? Gatandatu Fisto. Fisto. Ashobora gukina wing, babaye batandatu. Na Karindwi. Pa play asigaye akina wing. Rukundo. Pa play. Uyu nguyu bita uyu nguyu Wa hehe? Wasigaye muri Rayon Sport, uyu nguyu umwaka ushize bavugaga yuko atameze neza, bamwita Asanana. Asanana. Arahari. Asana. Uzi ko akose Asana nawe baramwerekanye kuri Rayon Day. Baramwita. Icyenda. Ah. Tumaze kubona umunani. Undi Dukomeze twibukiranye, barahari. undi ushobora gukina. 7 na Terekaho umuntu witwa uyu Yves yaraje rutahizamu Yves. Yves, kubera ko bazakoresha babiri, dushobora kumubara kuko akina imyanya yose nawe icyo gihe, kuko Fari aramutse aje na ba Bingi. Na Bingi ahari. Yves no muri Tunuzi yakinaga kuri iyi na Yves, ubwo turamushyiramo, ariko we ni 50-50, sibyo? 50-50 kuri Yves. Iki 10, kuko rero nabaza abakinnyi 9, ubundi hari undi ntabwo rihabura ubundi Ubonye muntu. 9. Ubu ni Reka 9. twibukiranye: Bagayo wamushyizemo na Adamu arimo Fiston, cyane. na Jesus wamushyizemo. Sindi arimo cyane. Ongeraho Petit Score. Aha, Petit Score rwose. Petit Score agomba kujya aho ngaho Mbwira nawe. ukuntu mu bakinnyi 26 Rayon Sport batubwiye ko bashaka, 10 bazaba nta kintu bavuze. Ubisobanurire, umbwire ukuntu Afahamiya azatsindwa imikino 1, 2, 3, 4, 5, umuntu bita.